Karamba. Numvise ngo wa muhungu wo kwanyiruka none yarafunze. Se ntiwamenye icyo yazize? Nanjye ibyo nari narabyumvishije. Ntabwo rwose nabimenya Nyagasani. Se yewe mba nagenze mba nagiye hose. Ntabwo nkuru rwose nayimenya. Nanjye narabyumvishe ariko sinzi icyo yazize. Ubwo wenda ntiyabuze ibyo yakoze. Nta mayoga yenda yararwanye kubera ko amayoga kwabo. Nabyo. Ubwo yararwanye nuko baramufunga. Byaba ari ibyo. Ariko disara agakuru nibagiwe kukubaza. Agakuru kwa wa mukobwa numvishe ngo ushaka kuzarongorwa higiye umubayiro. Yagenze bite? Kuri ya mukobwa nanjye ibyo nabyumvisha ariko ntabwo rwose ariko ubundi arabura gushaka muri bene bacu. Ubwo ngo azajya gushaka aho ngaho mu bisubizo ubwo ngubwo ninde uzamwemera? Azemerwa nande koko? Wenda barakundanye gukundana ibyo bibaho ariko kuva ngo aramushaka ntabwo sinzi ko bizashoboka. Ubundi se buriya yashatse mu muryango wacu akajya kungura umuryango wahandi kandi koko atunguye uwa ibyo ngibyo ubwo urumva ibyo ari ibintu. ariko si ibyo ni ibiki twagushije Imana yo mu ijuru. Mari ngwino nkubwire kare bamurekanze. Numvise kumva inyigisho ngo yagiye mu cyumba wajya umuba hafi akareka kujya mu bandi bakobwa. Nabyumva ni akabanga rero nkumenye ntabwo nshaka ko Kevin azashaka undi mukobwa. Ushakashaka umenye uwo mukobwa uzamumbwira. Nzagerageza ariko kandi uhereye none umenye ko uri umukazana wanjye. Narakureze nkubera nyoko wenda ashaka uri umukazana wanjye. Sawa mama ngaho ajya ku kazi rero video turabivuga rutaye. Sawa nawe utekereza. Subiza bishora n'uko kabyana. Zapfa kugerageza ariko ngize Imana kankunda. Nanjye ndamwemera fo. Ariko Nyagasani we sinamenya rwose ibyo bintu ariko ngewe ndumva yakunguye umuryango wawe. Ubundi sarajya kungura umuryango wahandi umuntu azajya n'umusangwa butaka azajya gwego ko baba. Sinamenya mama we. Ibyo rwose ntabwo nabimenya. Ubwo se ubundi yizeye ko bakundana neza yamwemera. Erega gukundana ntibibujije ariko kuvuga ngo gushakana sinzi rwose ko bigomba kwemera. Ntabwo mbishyigikiye ariko ntabwo mbishyigikiye rwose. Yagashatse mu muryango wacu akungura umuryango wacu nta mpamvu yo kujya kungura umuryango wahandi. Ataye karitsiye tubamo ngo arajya kujya muri karitsiye yahandi. Ubu ngubwo si ubwumva ibyo ntabwo. Abo bazukuru banjye nabonye baba ngo barashaka kujya muri abo bantu ngaho nzaba ndeba ariko ngewe numvaga yuko agomba kungura umuryango wacu. Agakuru nibagiwe kukubwira rwose. Ako gakuru se nibwo ko kinyirakana. Yego. Ona agakuru ka wa mukobwa wacura. Ngaho rero iyo nkuru rero yimbwira nyirakanana nawe bakobwa bawe. Ngo yakunze ngo umusore ngo w'umukire ngo w'umunyamashuri. Ngo usohotse mu mashuri ngo ufite akazi. Ngo ntabwo aziteza ngo umusore ngo winaha ngo kuri uyu mudugudu wacu ngo umusanga buta. Ariko narumiwe ko nyirakana ubwo se yarabikubwiye wowe ubyakira ute? Yego. None ko namanya kananira. Naramubwiye ngo nashake uwo mu mudugudu w'iwacu umusanga butaka nkawe. Babwira ngo amaboko atareshya naramukanya ariko yanze kubyumva. Ariko sabo babangara avuga ngo azashaka. Abona agasanga nzamukundira koko. Numvaga se namukundira rwose yababeshye nyirakana. Mbeze rwose. Ubwo nukuzamwegera rero ukamwibwirira ngewe naramuhanya arananira. Ariko ibi ni ibikiye. Siko numva bitoroshye. Ngize amahirwe ndakubonye. Bya tambwiye ko mushiti wawe arira. Kevese yamaze iminsi nakwe. Yatura umwana mubi. Nana nambaye nkigira kweli. Pole kabisa none se
maze iminsi nyine nabuze telefone zawe ndazigura ariko n'ubu wazima nta kibazo ninde bikubyiza Shana mushito wanjye ucuruza hari iPhone babimbwiye oh kiriya cyana muraziranye se Chate wagire kuraya ugaye ko nzi kurya barana ba nyina gutakazemo nkorera umuti mwana kiriya cyana ni sawa kabisa n'ukuri ndanaguye wakere kuhaguha umugore ugendana mu mapantaro abo bakobwa bawe se ariko nabo rwose abakobwa banjye se n'ababyaye nge nyine ntabwo twababyaranye yewe barababyaranye ariko nubwo twabaye se wagize ngo ntabwo cya gihungu cyane ni ikinywata byarakishe inzoga zarakishe wabyaye iki wabyaye ikihera ni igihungu ariko urakireba nikikuzanira amazi se cyangwa nticyahirira cyahirira inka birumvikana ariko se abakobwa ni ababanyina koko baranze bambereye ibirumbu koko ko na muhungu wambyaje se si wambyaje abakobwa bonyine kuki nta muhungu wambyaje aha so wabyaje ibyo ntuzabikangisha n'ibyo birumbu byawe wa mugore we hako ngiye rwose abagabo namwe mujya mu nseko abakobwa bose bazabapfa n'abaza bari abanyina baba baramwibyaye hose ntabwo mwarabateye amata iby'abanyina rwose ibyo birumbu byanyu se byawe nako reka nkubwire kamara niba ari nibyo rero wowe ugenda umwegera umwihanire nimba bidashobotse ntabwo ibyo ngiye bizamu hano ubwo nongera no guhinga unahinga wenyine urasize ntawe mu murima asundi vugana na Keva wumva mvuga Kevese shawapi tambye ko ruramukiye muri iki gitondo siko byarangiye hasi ubu acha wewe umva ngiye ku cyana cyanjye ndi nk'ikimata mpaka na ruye Mukase tere bimwe wabwiye wa musore wabwiye mama arahari cyangwa nawe uhari cyanyira mari nawe ariko ngiye mbona namusanga ubutaka mwene wacu wangira umugore yewe cyo nsaba Imana bizana uko yanyihera umugabo w'umukire ufite amashuri ufite n'akazi mbese amafaranga ngiye kumwishakira mari warebye ko Kevin yabyutse sikaribye akazi kadasinziriye witabira ibihano winyuza mu mahano witaba kw'icyamano si kubababa akuse Kevin ngira ngo none ntabwo mbona uri kuri maso Kevin Unje kumcyayi ndaje sister Mercy zikiwa yantwaye wallahi Ega Nyiramariza nabo barakabya ntibashobora gukaraba ngo base neza nk'abandi n'amafaranga bakoreye bayajyana mu nzoga itabi ndetse n'ibindi mbese ubwo ngubwo iterambere ryabo riri heko urumva ngiye najya gukunda umusore udafite isuku ako setere nkubi yifuyimenya uri mu biki twajya ngo nawe sinzi byawe te Ase Nyiramariza ibitekerezo byawe biba byambanye byinshi mbese ubu ngubu kari akantu umenye burani kenshi atari kenshi se fuyobeye ko ihenduza uburyo abamama biye nta kibazo ngo reka tubyihoye n'ubundi yamerese turanayisha kugira ngo mama ataza kubibona ariko setere wa musore wabwiye watabaye mubuye wamwira ko ababyeyi be baje bakahita bamufata bakamujyana bakansiga aho ngaho sha tekereza ko bashize imyaka 5 ntabwo namwibuka rwose kumva ari ikibazo gikomeye cyane twavuye mu nzu za nyakatsi kunywa n'ibindi bisanzwe Nyiramari reka dutegereze tuve mu tugambo tujye guteka ababyeyi bacu bataza gusanga bitaraye aha uzi ko ari ibyo koko ahubwo agira usukemo vuba vuba kunkana ko nkayungurura tujya gushyira amazi ariko kakaba kariye konyine kakananshura wajya ugabanya ubusanzwe ako nani ikinyamfurigiro uri ukarabye wayenga cyinjiye mwana nta mwanda kiba gifite swajya kugushogoza musaza wawe ntuzi ko kuruta ese nimba use kurya udakarabye nibyo byiza none wakarabye kaba kigize bucura yewe kansetse kaba kitetesha ngo kigize bucura karatunaniye fata mbibyo masaka kubwiye mu bwire anyway
mama yavuze ngo ujye kuzana ya laptop kwa wa mutekinisiye arayikeneye. kiriya gikanisha isi cyamwambuye aza ahubwo bazayirya n'amapiyesi. Ibyo ni ibyanyu se mbizi ngewe. Ngenda nkizana uko kimeze bagikora batagikora I don't care. Icyo ugomba gukora ni ukurizana. Siwe muri iyi minsi nta gapeti karimo kuko bazizina utambwira ngo nguhe pasi kandi wasanga uteretana na twa tujama tw'amafuti. Reka wanjye ntabwo ngenda mbirimo. Nawe wigize zabakumi rero ninkubonana n'umusore zamuca ingoto zabwiye ngo bro aravuna akujuganya n'ibyo nawe. Urumva uri zabakumi Ariko mani ndakuze ndi mukuzi iki se sorry mugati mikeya. Umwana wa mama wamugati mwaribuza. Ni umwana wa mama nushaka kugenda ujya kugurira. Bana boreba mu mwahiriye mwenyine. Se urashaka kuzazana ukiri umusore we. Indasenda twita hari umugabo akamfekenye umuntu arafenkenya. Jurije nzakubwira. Wabyita gufenkenya. Basore n'uwariye. Urabura kujya guterura ibyuma gukora amatuza umusore n'uwariye. Rero ibyuma senda rero. Gusa no kujya bacicika. Ubwo we ntabwo uvuze rero. Izo zabakumi. Agashiri ndumva hari umuntu ukomanze gerayo wumva uko bimeze. Umuntu ukomanze. Ahubahe da. Nancy amakuru se. Ururime. Ndahari na bagino babandi netishoboye biza basi. Ushaka ufite amafaranga muri minsi. Tutagiye muri byinshi kandi nari. Arimo yari kunywa icyayi ahubwo karibu.